kuzini saza kujia mchecho. Mwichayo ya kujia. Mama, abagore nimukigira ibitangaza mugira urwango n'ikimenyimenye nimurebe ibintu twavuze hano byatuma mutatubabarira n'ukuzana abashiki bacu mu rugo mumbabarire mwibaze ibaze ikintu cyatuma mutatubabarira n'ukuzana mama mu rugo ngufite inkuru mbi uri murabizara nuko bazakugira ngufite inkuru mbi urabizi na mama ntabwo yarazi ko azaba umukecuru uzi ukuntu mukunda abahungu banyu mutajya mushaka kubavaho abahungu banyu ni ibitangaza umunsi umuzakura nawe bazakwirukana iwabo kuko icyo umuntu abiba nicyo asarura niba uzi ukuntu umuhungu akunda nyina niki gituma umugabo wawe umwifuriza kutanezerwa